Rwanda waririmbye ngo baravuga ngo ese ko mwumvise wahantu hari Imana no tuzamuye ibiganza n'indirimbo tuzamuye ibiganza n'ibihe twose babera Imana tuzamure kandi abuzure semere amen hari umugabo uherutse kuvuga ngo bikora arazayigereranya n'akabari namanumva ngancu n'isumo imubita ikora ariho yigereranya n'akabari ibyo byoba ubwise umugisha umwana wagiye mu ikorari mutage mu ikorari mushira ikorari iyi ni departema nkoreramo hano bantu bateye igomba bakora none karegeranya n'iba basimu ba nakusenti kofi zigisubiza nawe atuzana kota
aza ino gusa bagowe vitamini bagowe ulichose mami Hazina matarita vita kwenye uvuli wa mauti, bila wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tumaneno na uzima, agishobora kuvuga igitakora ikamana amaki cyangwa ibiyeto itabaye nawe ushobora kuyisanira imbere ijuru rya mbere ihembe ry'agakiza ryagenye imbaraga ubwiye ijuru tegeka byose biremera iyo ijuru ryategetse nta kintu kitadacumva. Bwana asifiwe. Bagiye gusubiramo bavuga ngo